Uyu mugabo namutekerejeho maze gusoma igitabo cye cyose ndagisoza n'igitabo yise How Successful People Think. Uko abantu bagafashe batekereza. Iki gitabo gisohoye muri 2003. Yitwa John Maxwell. Amazina ye yose ni John Calvin Maxwell. Uyu ni umunyamerika w'umwanditsi w'ibitabo. No muvuga butumwa ukomeye cyane. Ibitabo bye byibanda cyane ku butumwa bukomeza abantu iterambere, insinzi, numbero, iyobokamana, imiyoborere n'ibindi. Ibitabo bye biri mu byagurishijwe cyane ku ruhando rw'isi yose. Ibitabo bye byakomeje kugaruka ku rutonde rw'ibitabo by'ibihe byose mu mateka y'ubwanditsi. Uyu mugabo yavutse tariki ya 20 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'1947. Ubu tuvugana afite imyaka 73 y'amavuko. Yavukiye Garden City muri Michigan muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yashakanye na Margaret Maxwell mu mwaka w'1969. Afite abana barimo Sarah Elizabeth Mira, Joel Porter Maxwell. Abana be yize muri kaminuza ya Ohio Christian University mu mwaka w'1939. Yagiye muri kaminuza nyinshi nka Azusa Pacific University. N'umwe mu bagabo banditse ibitabo n'agatabo. Amwe mu magambo rero yahinduye ubuzima bwa benshi binyuze mu bwanditsi bwe. Nawe wumva inzu y'ibitabo yahindura ubuzima bwawe. Hari ijambo rimwe ndi bubature riri muri aya magambo ye yose. Ndaribatuye mwese abakunzi b'inzu y'ibitabo. Uyu mugabo yaravuze ngo ntuzigera uhindura ubuzima bwawe mu gihe utarabasha guhindura ibyo ukora buri munsi. Ibanga ryo gutsinda kwawe rituruka mu bikorwa byawe bya buri munsi. Subiza amaso inyuma urebe ibintu ukora buri munsi. Ese ukora iki buri munsi? Ibyo ukora buri munsi rero ni ryo banga ryo gutsinda cyangwa se gutsindwa kwawe. Ubuzima ubayeho uyu munsi ni umusaruro w'ibitekerezo wari ufite ejo hashize. Hanyuma ubuzima uzabamo ejo hazaza ni umusaruro w'ibyo uri gutekereza uyu munsi n'ibyemezo uri bufata uyu munsi. Iri naryo ni ijambo ryavuzwe n'uyu mugabo. Maxwell yaravuze ngo imyitwarire yawe cyangwa imico yawe ishobora kuba inshuti yawe magara, kimwe n'uko ishobora kuba umwanzi wawe mubi cyane. Ishobora kuba umutungo wawe ukomeye cyangwa se ikaba inshingano zawe zikomeye. Uko witwara nibwo buzima ubamo. Uyu mugabo yaravuze ngo akanyabugabo gatuma ukomeza urugendo, ariko imyitwarire yawe niyo ituma ukura ukava ku rwego rumwe ukagera ku rundi. Uyu mugabo yaravuze ngo iyo ushaka gutsinda ibibazo uba munini kubiruta. Iri duhora turisubiramo rwose. Ntabwo ikibazo ari uko ibibazo byawe ari bike cyangwa ari bito, ahubwo ikibazo ni uburyo wowe wakuzemo ukaba munini kuruta ibibazo. Nibyo mara mbabwira ngo ibuye iyo utarikoresheje ngo urihagarareho urisitaraho. Iyo utabihagazeho biguhagararaho, ndavuga ibibazo. Niyo mpamvu icyangombwa ntabwo ari ukwita ku bibazo n'uburyo ubikemuramo, ahubwo icyangombwa ni ugukura ukaba munini kuruta ibibazo. Kubera ko ibibazo ni ahantu uzabihungira, isi izajya ihora ishaka kugushyira hasi. Ni nayo mpamvu izaguteza ibibazo n'ibigeragezo. Wowe ikintu ukora ni ugushaka uburyo ukura ukaba munini kuruta ibibazo. Uyu mugabo yaravuze ngo umugabo aba agomba kuba munini bihagije kugira ngo yemere amakosa ye. Aba agomba kugira ubwenge buhagije ngo abashe kubyaza umusaruro ayo makosa ye, ndetse aba agomba kuba umunyembaraga mu buryo buhagije kugira ngo abashe gukosora amakosa ye. Waba ari umugabo nyamugabo. Yaravuze ngo wubaka icyizere iyo uhitamo ubunyangamugayo mbere yo kwimurika. Wubaka icyizere cyagiye uhitamo ukuri utitaye kubo kuri bukomeretse. Wubaka icyizere cyagiye uhitamo icyubahiro wirengagije inyungu z'ibifatika wari bukuremo. Wowe ugahagarara ku cyubahiro cyawe. Uko niko umuntu abasha kwizerwa kuri Yesu.
yaravuze ngo iyo uri munini kurusha intego n'intumbero byawe uburi umunyamwuga ushobora kuba uri munini kurusha intumbero n'intego ariko intego n'intumbero byawe ari binini kukurusha uwo ngo ni umuhamagaro wawe uyu mugabo yaravuze ngo abayobozi babaye ibirangirire nago byatewe no gukomera kwabo ahubwo byatewe n'ubushobozi bari bafite bwo gukomeza abandi bantu yaravuze ngo nushobora guhinduka ushaka kuba we mu gihe ugikora ibyo usanzwe ukora niba uhora ukora ikintu kimwe kubera iki witega ibisubizo bitandukanye kubera iki wumva wahindura ubuzima kandi uhora ukora ibintu bimwe hanyuma yaravuze ngo niba ingeso zawe zidahuye n'inzozi zawe ufite amahitamo abiri gusa ugomba guhindura ingeso zawe cyangwa se ugahindura inzozi zawe Maxwell yaravuze ngo ubuzima ni ikibazo cy'amahitamo ukora burya amahitamo yose ukoze niyakora ubuzima bwawe iyo udakoze amahitamo ubuzima bwo bukora amahitamo yabwo bamwe babayeho ubuzima bwikoreye amahitamo mu gihe abandi babayeho ubuzima kubera amahitamo bakoze ikintu gitangaje muri ubu buzima no kubuzima nta muhe butugirira ubuzima bwo iyo bwihitiyemo bwihitiramo nabi bwihitiramo gucupira bwihitiramo gukena bwihitiramo kwangirika ariko iyo ubuhitiyemo ubuhitiramo ibyiza usuzuma ubuzima bwawe niba ubayeho ubuzima bwikoreye amahitamo cyangwa ari wowe wakoreye amahitamo ubuzima ubayemo uyu mugera avuze ngo niba utagerageje kurema ejo hazaza ushaka ugomba kuzihanganira ejo hazaza uzabona hanyuma uyu mugera avuze ngo umuyobozi nyawe ni wa wundi ufata inshingano mu gihe abandi bari gutanga urwitwazo yaranavuze ngo ubuzima bumeze nko kugendera muri taxi itwara abagenzi iri niryo jambo nifuje yuko nabatura mwese abakunzi b'inzu y'ibitabo iri jambo ndari batuye abantu mwese twabanye mu ijambo ryahindura ubuzima abari kunze baryumvise hano cyangwa se kuri YouTube iri jambo ndari batuye ni naryo nifuza ko mwagenderaho mu buzima bwose musigaje kuri iyi si ubuzima bumeze nko kugendera muri taxi itwara abagenzi wowe waba wayiteze cyangwa utayiteze taxi ntibizayibuza gukomeza ingendo zayo ibi ni nko kukubwira ngo wowe waba uriho cyangwa utariho ubuzima nta kizabubuza gukomeza kubaho ku bandi isi ni ingome isi nta muhe igufitiye ubuzima nta muhe wowe bugufitiye nutabubaho abandi bazabubaho shakisha uburyo bwose ubeho kandi ubeho neza uyu mugabo yaravuze ngo niba utangiye umunsi ukora ikintu cyiza uba wamaze gutsinda umunsi nubwo wowe bitarerekanwa ariko uba wamaze kuwutsinda nibyo mbona mbabwira ngo buri munsi wose ugira umwihariko wawo uko utangiye nibyo biwuha kumera neza cyangwa se kugenda neza bimeze nko kubaka inzu burya inzu ipfira muri fondasiyo igitondo nicyo gice cy'umunsi ukwiye kwitaho kurusha ibindi bice byose by'umunsi burya ibintu ukunda byose ujye ubikora mu gitondo nibyo mara mbabwira ngo buri gitondo ujye ubaho nk'umwami no kurya mu gitondo ushaka ujye urya nk'umwami saa sita urye nk'igikomangoma nijoro ushaka urye nk'umurwayi ariko igitondo nicyo gice cy'umunsi ukwiye kwitaho no kwiteguraho neza umunsi wawe iyo igitondo cyapfuye umunsi wose uba wapfuye abantu bazi akamaro k'igitondo ibingibi babyumva vuba hanyuma Maxwell yaravuze ngo uko ukora cyane kandi ukora byinshi niko utsindwa cyane uko utsindwa cyane niko wiga cyane uko wiga cyane niko umenya byinshi cyane uko wiga byinshi cyane niko ugera kuri byinshi mu buzima ntugakangwe no gutsindwa kubera ko gutsindwa bituma wiga uko wiga bituma umenya uko umenya bituma ugafata yavuze irindi jambo rikomeye ngo Imana niyo ihitamo ibyo tunyuramo hanyuma twebwe tugahitamo ko tubinyuramo nuko nguko hanyuma aravuze ngo shakisha icyerekezo cyawe kandi ureke kikuyobore mu byo ukora byose
niba udafite icyerekezo humiriza urebe imbere muri wowe itekereze ushushanya impano zawe n'ibyifuzo byawe nubibona uzabiha umwanya bikuyobore kubera ko hari abantu batazi icyerekezo cy'ubuzima barimo hari abantu benshi bariho batazi ahantu berekeza akagiyo bigiye atazi igisobanuro cyo kubaho icyo ari cyo niyo mpamvu abo bantu bakwiye gufata akanya bagahumiriza bakareba imbere muri bo bagashushanya impano zabo ibyifuzo byabo n'ahantu ubuzima bashaka kubwerekeza bakareka ubuzima bukabayobora cyangwa se bakabuyobora muri izo ntego z'ubuzima bwabo uyu mugabo yaravuze ngo bavuga ko umunyabwenge yigira ku makosa ye umunyabwenge urenze akigira ku makosa y'abandi hanyuma umunyabwenge urenze cyane kurusha bose we yigira ku by'abandi bagezeho abanyabwenge burya nabo bararutana buryo umuntu w'umunyabwenge ashobora kwigira ku makosa ye birumvikana ari kumurenze umubwenge yigira ku makosa y'abandi urenze ababombi rero yigira ku by'abandi bagezeho yaranavuze ngo niba ushaka kumenya icyerekezo uri kwerekezamo mu buzima icara utekereze ku muntu mumarana umwanya munini tekereza neza ku bantu mumarana umwanya munini urahita umenya ahantu uri kwerekeza niba umuntu mumarana umwanya munini ari umuhombyi mu minsi iri imbere uzaba uri mugenzi we niba umuntu mumaranye umwanya munini ari umutsinzi mu minsi iri imbere uzaba uri mugenzi we uko niko ubuzima bumeze hanyuma yaravuze ngo umuntu umwe wenyine ugomba kwigereranya nawe ni wowe wenyine inshingano zawe ni izo gutuma buri munsi wose ugezeho uba mwiza kuruta ejo hashize ibi ni byo ukeneye kuri iyi si ibindi byose ni ubusa na undi muntu muhanganye umuntu ukwiye kwigereranya nawe nuri ubona mu ndorerwamo nufata indorerwamo ukireba iriya ishusho uri kubonamo hariya uriya niwe muntu uhanganye nawe yaravuze ngo kugira ngo ube impinduka ku bantu ugomba kubanza gukunda abantu mbere yo kugerageza kubayobora yaranavuze ngo igipimo cy'umuyobozi ntabwo ari umubare w'abantu bamukorera ahubwo ni umubare w'abantu akorera yaranavuze ngo ni byiza kwitegura kurusha gusana burya wo kugira ngo uzajye usanasana wasubira inyuma ukabanza ukitegura neza ukazamura ikintu gifatika mu magambo yose Maxwell yavuze nasoreza kuri iri ngiri uyu mugabo yaravuze ngo ntushobora gushimisha abandi mu gihe nawe ubwawe utishimye nta nubwo ushobora guha abandi ibyo udafite